Ese. Ehe. Usanze uvumbuye ko. Mhm. Ubivumbuye ariko. Ubivumbuye. Nyine ubimenye. Aha. Ko iwabo washeri wawe, iwabo mukunzi wawe. Mhm. Baroga. Bapfumura ara bapfumu. Arabadeye. Hore umuntu w'Imana, wisengera Imana yawe. Wizera ibyo twizera. Wagumana n'uwo umwana w'umupfumu. Mbese ndinge wabyitwara mute. Ubyumva. Uko byumva tubwi. Kabaye. Kibirozi biba. Ya. Ubona akuroga pe kagenda urebe. Akuroga akakomutse gafara akagushyira. Aha. Akakwemeza. Yes. Hello, hi Rwanda, hi people. Turabakunda cyane. Mumeze gute? Hi. Muraho. Bye kaze mwire mu kiganiro ganze TV show kuri M250 TV. Eh. Muri sanga. Asante sana Missi Iruganze Poetess. Thank you. Oyere oyerero no mwanya ubyumva ute mu kiganiro ganze TV show kuri M250 TV. None uyu munsi dufite sanganya matsikigira iti. Ese. Ehe. Usanze uvumbuye ko. Ubivumbuye ariko. Ubivumbuye. Nyine ubimenye. Aha. Ko iwabo washeri wawe, iwabo mukunzi wawe. Baroga. Bapfumura ara bapfumu. Arabadeye. Hore umuntu w'Imana, wisengera Imana yawe. Wizera ibyo twizera. Wagumana n'uwo umwana w'umupfumu. Mbese ndinge wabyitwara mute. Ubyumva. Uko byumva tubwi. Kabaye. Karabaye. Karabaye. Umenye ko iwabashiri wawe ari abarozi ari n'abapfumu. Wabyitwara mute. Undi se waba wabimenye. Amenye ute. Amakuru aragenda yaba mabi cyangwa meza. Nubwo habaho kubeshyerana. Yego yego. Ariko ndi kuvuga noneho wabimenye neza. Kibirozi bibaho. Ya. Ubona akuroga pe kagenda urebe. Akuroga akakomutse gafara akagushyira. Aha. Akakwemeza. Nko kuba na kwiyoberanya nkagenda muri karitsiye y'iwabo umushiri wanjye. Amuneka neka. Amakuru yose nkayafata. Mwe ko buriya abantu batakuzi. Umwana n'agacupa arakubwira ati umva. Hariya tirara niho rwose abana bacu birirwa no kunywa amazi ti niba ujya abona kwirira ko sudurara ni sa kabora ritora cyane cyangwa akubwira ati hariya ni sanze ti nta n'umwana ujya wakandagira ikintu nacyo kirakomeye mu byumva gute abyitwaramo gute ha ariko rero Miss Iruganze Poetess aka Fiyete Kazungu suri nzobe mutubwire guys ari njye na Fiyete ni inde nzobe inde muzungu ako nanjye ndakayobera yes guys karagaciyemo sanzaye baroka ngo barebaho bahuha batunga gatoki byose kahita bihindura isura n'isazi n'isazi hanyuze rimwe ariko rero fie so umuntu yabimenya tubundi keretse bakuroze uriya hari ukuntu ushobora hari ukuntu ushobora kubana n'umuntu utarigeze umenya ko aho baroga kuno ukundanye n'umuntu amezi kumwe abiri ahise agupropoza nsa mupanga ubukwe mu gihe waba agiye kukwerekana mwagize n'umurenge kuza ubukwe mbese noneho akajya abikora noneho mubara wenda umukunzi wawe ntiyanabikubwiye akajya abikora mubana wenda umukunzi wawe ntiyanabikubwiye ko wabaroga kuko ndikumva byaba biteye ipfunwe umuntu
since kwacu baba baraganze mubwire ngo muri bwacu bimeze gushye na gutya kuko ndabizi wanyaga pe kenshi na kenshi sinzi ko ari umuntu ubyihanganira none ura kenshi abakazana twararushye eh yoko bukwere akabara kubwira ati umva rero hari haraka akabiguhanye nawe ngo ugibikora cyangwa ati akiri umuti w'umwe nibwo urasama ati ni wowe uzansimbura eh akankira umuti nibwo uzasama wenda ukawunywa ukavuga ati wenda ni bimwe bisanzwe ni wowe uzamutera indasa banga umbese iyo nduka nawe twita kugira ngo ubyare kaba ikibazo rwo umuntu ati eh hari ingo nyinshi zigenda zisenyuka kubera uburozi wenda nashakana nashakana n'umugabo wanjye asanga mama bakora ibyo bintu akabimpa nkabyanga none kubyanze ntaho mu gihuri wabyanze nawe ushinze nabi wabigwamo akavuga ati buri akagiye kuzamvamo kanze kunyumvira kandi karagenda cyangwa ugasanga nk'umugabo wawe bahise bamugira debile cyangwa nawe ubwawe bakabigushyira bakaguhindura undi wundi ku buryo noneho uroga nk'uwabyigiye uhita uba inzobere utarigeze unabitekereza ariko bakugereyeyo nyine ukahita utangira akazi ariko njyewe mbimenye mbere kuko iwabo w'umuhungu dukunda sinzi ukuntu twabiganiraho wabimenye ute ni gute wabimenya mutaraba ya ashobora no kuza akambwira itanyuze mu magambo bakubwira ashobora kuza akambwira ati kumamara eh abikwibwiriye watema amureka amushyiramo imbeyaga nyine twari ni mba mbona umubi ari wa wundi ubiguhisha umubi ni umwe ubiguhisha ariko dukundanye mbizi hari bibwo naba ngiye no mu byonzi ariko kwifata nkajya mu rugo naganya so wani baba barogukangana gutyo utarabimenya bago no lese Eva Ari ngiye kuvuga gute Yes, urumva? Murakundanye. Urabyemeye. Tujya. Ni so byemeye. Kundo. Ko bavuze ko rutakiwa. Ukunda umuntu ukamukundana n'ibyo byose hajemo uburozi ngere ntabwo ngo mwaba mugiye gukora iyo business hari bamugiye reka numva nzabishobora nanjye kugufata mugafatanya akabarozi hari igihe umurozi aba ari n'umupfumu nyine wenda nk'umuntu runaka hari abarozi babyemera nyine wenda ari nk'umurozi wenda ajya aza iwacu kunywa gatobe akazanyuraho impagararanye na runaka komanda sinzi ko tubona dusohotse akambwira ati uriya muhungu wo kwa kanaka mukundana aragendemo gake mwana wanjye ndetse tuvuga ati ni ibiki se nibyo tukazi nyine uko iminsi ihita tubicuti tuganira akambwira ati urabona sinzi wenda niba utanyumva ko hari utumujya nikorera nyine two gushaka wenda imiti yo kwishyirira mu murima ibikina bikina ntabwo yakubwira ngo nda nakubwira ati icyo nzi ni uko waba uriya muhungu ariho abapfumu baza gushakira imiti kandi nanjye nakoze ubushakashatsi nakoreje ndagererayo akantu ko gukererera wenda nawe uzashakisha andi makuru zabyo kurikira ibintu ni ihurizo rikomeye kubera ko ubundi bintu mu migi birahaba cyangwa byibera mu byaro ariko akenshi ni mu cyaro haba harimo n'imyumvire ariko hari n'igihe bagize ntaho uburozi butari se hari n'igihe babivuga gusa ugasanga bararusenye kandi babivuga gusa ariko buriya mbabona ibintu byiza hari nko kuba nakwiyoberanya nkagendagenda muri karitsiye y'iwabo w'umushiro wanjye amuneka neka amakuru yose nkayafata
Mwenye kwa buri ya bantu batakuzi. Hariya kirara niho rwose abana bacu birirwa mu mazi ki nibujya bona kwirira ko turara ni sanze kabora ritora cyane cyangwa kuvuga ati hariya ni sanze nta n'umwana ujya wakandagira ndi nuko ukigendera iyo ushaka ko abantu baguha bakuru Isarishanaho nibusanze bakenye nyumba ati nawe ukenye ibusanze bahinga nawe uteriye uteri ntabire muganire mu ndamakuru ayaguhe nayo tabasabye ariko amakuru kuba waberetse gusa ko muri kumwe amakuru arakabye kuyajonjora amenye byagorana ariko buriya ikintu kibi ahantu hari none ibintu bibi barabyegizajera cyane abenshi bashyiramo umunyu n'urusenda kugira ngo bigire bakabikabiriza cyane uko bitari ariko mu byerekeranye n'uburozi witchcraft uburozi nawe rega nshobora no kubwakira tukabana neza ariko nanjye bukanyishyura umwana cyangwa umugabo ntabwo najyaga mva nko ku ishuri cyangwa mvuye ku gasoko tanga ndahara akabito kagashira nkaba ndamweye ndamize kandi ari umuti wo gutanga hano ubwo bigezweho hano bagikora ibintu by'uburozi akambwira ati wa reba mu kabido uno agashira ababwira ati nawe agashira naye bazerero hari harimo niho cyaye bajyaga batuka ngo kanywe inzobyo gituruka ntabwo mbizi inzobyo ni uburozi inzobya ni ikintu kibi wenda bibi nyine tumwe guys mwebwe mubyumva gute ngo hari umumama warogaga noneho one day nyine ari umukecuru agira inzoga one day umukobwa waza kumusura nyine wubatse urugo aza kumusura bararamukanya ajya mu nzu wenda nk'ugiye gushaka akantu cyangwa se agatebe abasanze agacuma gateretse aramweye abarasa ati mama mutwurangishe amubwira ati wa mukobwa nakubwiye kuri nyakure kuri bwanzikora tubwo ntunyweye kuri kwa kunusomye kuri kwa gacuma yego mama mwihare ku mutwurangishe byanze tuherutse iyo bwase bw'iyo kora ngo abarihekuye umwe yari niyo mpamvu bavuga ngo urushira mu kasoro gatwaranye yego urabikora ariko bizakugira n'ingaruka buriya kenshi ngo hari nubwo batanga ibitabo batanga ibitambo ku buri umwe mu muryango kugira ngo ibintu byabo bikore neza ubundi buriya inyungu ni sinzi ibyo bintu rwose abantu bakibigenderamo dore u Rwanda ruramaze gusimuka tuyi muri tekinoloji iyo tekinoloji yitwa gute iyo tekinoloji ntabwo isanzwe tekinoloji y'uburozi ni ibintu bya analoge ibintu bya analoge abantu babirimo babivemo mu mutwe dushaka amafaranga dukorera amafaranga dukorope mu mitwe yacu rwose ibintu bibi by'ibishitane by'ibifu dukorope dutoroshe neza no mu nkuta rwose duhunga bivemo ariko rero tugarutse wenda turimo tugana ku musozo w'iki kiganiro cyacu twibaza ngo hariho imyumvire ni imyumvire abantu banagenderamo cyane ibyo bintu by'amarozi kipfumu n'icyo abantu benshi baba babigenderamo kandi n'abasirimutse barabikora babijyamo ntabwo ari ba bantu bo mu byaro iyo ngiyo wenda batarasobanukirwa usanga n'abantu bize basobanukiwe ibintu babigenderamo babijyamo ngo barabajyamo ngo kugira ngo babone imodoka amafaranga iminyatsi ziveho urumva rero tugana ku musozo ubundi urukundo nibyo tujya tubivuga ntabwo nta kintu cyawutangira twifuza ko nimba mwakundanye mwarashimanye mwakomeza mugakunda ariko munaganire kuri kose k'ubuzima bwanyu hari igihe biba bihari ariko babibavugaho gutyo gusa hari ikijya mbere muri puratike ari ibintu bidakora yego ngomba kuganira mukabwizanya ukuri kose ati rero bumva amagambo bavuga ngo iwacu bararogaba ni n'abapfumu ariko njyewe aho nakuriye nta kintu cyadanje nagiye mbona
ibintu barabavuga gutyo gusa abo bizi nyine uko byifashe kuryo uzamenya n'uburyo uhangana nayo magambo ko magambo niyo mabi buri hanga magambo nibwo burozi wubi cyane ururimi ni rwo mwije mwambere ururimi ururimi ngo n'uburozi gutyaye cyane umwe bukabije so kugira ngo rero murwanye uburozi bukomeye cyane bw'amagambo n'uko muganira nubwanya bw'igihe burimo rero mukaba ukabigerayoza kubimenya binyoza muri ibyo biganiro mushobora kubona uburyo mu bihandori reka bundi umuntu relationship ntaga ari hame ngi ya avance mubona idashoboka mwana yihagari cyane cyambere nuko mu biganiraho bavuga ngo ibi bintu turabihuza cyase ni tubihuza kwera ko ahantu hari urukundo rwanya rw'ubundi nkeka ko nta kintu rutakwihangana ariko bundi ahantu rufeyiringa ni igihe mba mwabigize ibanga bikaza bitunguranye angaho urukundo ruratsindwa akiyo rurimo hari nibyo bintu bidasanzwe mukabiganiraho mukabiha umurongo ukanabona ko mushobora no kubihunga mukikomereza inzira ya I think ko ibintu byatungana rwose ukagira rute rukaganza iki ni ikiganiro ruganze ni ikiganiro tugarukaho buri munsi cyangwa se gake mu cyumweru kubera izindi nshingano tuba dufite ariko ikingenzi ni uko tumenya neza ko hari ibyo twabateguriye kandi tukabibagezaho niturambirane kandi tukabafasha namwe mukabiganiraho naho muba muri inshuti zanyu n'abavandimwe bose mukareba ibyanyabyo bikwiriye yes Fiete Miss Ruganze Portes wakoze kubana natwe tubonane mu biganiro bitaha ciao ciao